Krista kuzwa abavandimwe twize ku wa gatatu mutagatifu isomo rya mbere n'indirimbo ya gatatu y'umugaragu w'Imana ubabara Izayi 54 kugeza ku murongo wa 9a naho ivanjili ni ivanjili ya Matayo batubwira umugambanyi Matayo mutwe wa 6:25 umugaragu w'Imana ubabara muri indirimbo ya gatatu aratubwira ibintu bibiri bikomeye cyane. Icya mbere ni uko iyo Imana yaguhamagariye kwamamaza ijambo ryayo naho washaka guceceka ntubishobora. Kuko ijambo ry'Imana rigomba kuvugwa kandi rikagira barivuga. Babishaka batabishaka ejo yavuze ati niyo abantu batarivuga amabuye yo azasingiza Imana. Noneho umwana yo guhakurangurura ariko karangurura ufite gahunda yo kugomba kuramira uwarushye ijambo ry'Imana rigomba kuvuga niri kuvugwa niri humuriza irihamagara ishishikariza abantu guhinduka bakaba mu byaha n'ibi bakoraga maze bahagandukira urukundo no kwiyunga intumwa y'Imana igomba kuba yo kwamamaza ibyo ngibyo muri isi turimo ikabiza ariko ko itazabura ibitotezo zauri bitotezo ati imwanditse akatubwira ati Imana ya nabazibura amatwi ya umugaragu w'Imana ati Imana imuhimbaraga rwose ngakomeza umutwe yakomeza niyo amatwi ye kuko Imana ibihari buri gihe igomba kurenganura wamaza inkuru nziza nango nta gucibwa intege rero nibitutsi niko uyu muririmbyi atubwira kuko Uhoraho Imana yacu we aradutabara kandi aturi hafi. Imana koko iradutabara kandi turi hafi. Muri abo ngabo rero bazana ibyo bintu nyine bibi by'ibitutsi n'ibiki byose tumaze kumva ibyago nuko ashobora kubamo n'abantu twitaga inshuti zacu twitaga abakunzi bacu cyo dusanga muri ivanjili umugambanyi ugambanira Yesu ntabwo ari umuntu wakure ni wabundi basangiye akabisi na gahehe no kuvuga umwe mu bigishwa bye ngo agambana ahawe ibiceri 30 tekereza ko Yesu yaguzwe igiciro cy'umucakara kuko mu gitabo cy'Imukamisiri umutwe wa 21:32 batubwira ko ibiceri 30 ari itegeko nuvuga ngo ni ujya kugura umucakara yatanga ibiceri 30 akagura umucakara Yesu rero ntiyanaguzwe nibura nk'umuntu wigenga uretse ko ntanacyo wabona gutyo wigenga ahubwo yaguzwe nk'umucakara Yuda waruzi ikuzo rye waruzi icyubahiro cye waruzi ibitangaza yakoze waruzi ukuntu ari nyagasani nibujya kumutanga ako giciro kimeze nk'icy'umucakara iyo tubyumva biba biri kudusetsa cyangwa bikadutangaza ariko ibi ngibi Yuda yakoze cyitwa ubugambanyi ni numwe mu n'igivango mu mirimo y'ubugizi bwa nabi ihamyeho kuva muntu yawe umuntu kandi zanahoraho gurushobora kujya muri biriya mu ijambo ry'Imana ugushobora kubona abantu bagiye bagambanira abandi yewe na gahe najya kubita Beli muri umuntu aho buhiri yabanje kumubwira ati ngo tugende tujye hanze mu mirimo tuzi ingero z'abitwa badarira tuzi n'abandi benshi mu ijambo ry'Imana ariko wakwinjira mu cyo abantu ho birarenze abantu bitwa ba espion zamane ko ingenza ngaho bose nabantu ba bingambanye kandi kugira ngo bakugambanire ntabwo baca kuri bacya bajya kuba bagomba kuba ari abantu b'inshuti ya zawe agashaka umuntu uzu kugenda uzu kuryama uzu kurya akaba ari uza kuba Yuda twe tuzakuha ku noti gusa turi hano hari amafaranga genda umugambanire bazi kugambanirwa na muramu wawe akaba ari ukwicisha
bazi kugambanirwa n'umugore mwabanye, bazi kugambanirwa n'umuntu mwasangiye igihe kirekire. N'ubundi mu mbivuga hari abo biri kubaho. Gusa biriya abantu bose bagambana kugira umutima w'inzara, kubera ko mu bigaragara byo barangiza ubuzima bwabo nyine nka Yuda ngo agiye kwimanika. Ntihanahera nibura mu gito aho yari yimanikiye, ahubwo ugomba kuba umugozi waracitse yikubita hasi ngo arasandara amara yose akwira hirya no hino, kuvuga ngo yapfuye nabi cyane ushatse kwimanika ariko noneho birangira asandaye. Kuvuga ngo abagambanyi bose akenshi barangiza nayo bakarangiza agahinda ko kumwe bakoresheje mu kugambana. Akenshi yamaze kubona amaze kuzuza urunganda rw'ibintu yabasabye yo kugambanyi cyangwa by'abantu bagomba kwica, nayo bibona bibageraho karangiza wenda n'abapfuye cyangwa se bikarangira nyine nayo yiyahuye. Nta kwiyahura kubikurenze kwicwa n'inzoga, kwicwa nana n'urumogi no kusaruka byaba birirwa biva ku misozi. Sinzi impamvu abantu bagumya kubikora kandi babona nyine ukuntu abantu bagiye barangiza bagiye muri ayo manjwe. Yuda rero ni urugero rw'abandi benshi cyane kubera gukunda ibiceri batanga umutwe w'umuntu bagahinduka abacakara bo ubwabo, kuko bakiri igiciro nk'icy'umucakara kugira ngo bashobore kugurisha umwana w'umuntu. Yesu ntako atagize kugira ngo arebe ukuntu yagarura Yuda amubuze kugambana. Turabyumva muri Ivanjiri. Ahavuga ati rwose ugiye kungambanira untanze turi kumwe turi gusangira, wenda yibwira ko ari bwumva kisubiraho rekada amatwari mu rupfu ntabwo yumva. Byarangiye rero nyine Yuda nyine akoze ishyano, birangire kandi ishyano abe rimuguyeho. Ariko mbere yuko Yuda arangiza umugambi we mubisha, hari ukuntu Yesu yabanje kohereza abigishwa be intumwa ze ngo bajye kwa kanaka mu mujyi, bamubwire ko nyagasani yifuza gukorera pasika iwe. Ntabwo batubwira izina rye, iyo batabuzira muri Bibiliya burya ushobora kuhashyira iryawe. Yesu ari kuguha ikibazo uyu munsi ngo aho nshaka gukorera pasika yanjye ni hehe muri wowe? Kugira ngo utaba nka Yuda, fungura umutima wawe n'amatwi yawe ushobore kumva nyagasani ukubaza. Ndashaka gukorera pasika yanjye iwawe, icyumba wanteguriye ni ikihe? Ubu ni nyagasani ubikubaza. Icyumba wamuteguriye ni ikihe? Ugiye kuvuga uti ni muri salo, ugiye kuvuga ngo ntihe na hehe, byose ni byiza, ariko ibaze nyagasani afite umwanya ungana iki mu mutima wawe? Afite umwanya ungana iki mu buzima bwawe? Nyagasani afite umwanya ungana iki mu bikorwa byawe? Nyagasani afite umwanya ungana iki mu kubaho kwawe kwa buri munsi? Naho ngaho niho yifuza gutegurira pasika, kandi ngo ntaza wenyine ngo aze ari kumwe n'abigishwa. Birumvikana nyagasani yaratugana azana n'abatagatifu, azana n'abamarayika, by'umwihariko azana n'umubyeyi wacu Mariya, bose bagamije kuza kurira pasika iwacu cyangwa se kurira pasika iwawe. Mukingurira umutima rero tumusabe kugira ngo adukuremo ubugambanyi bwose, adukuremo irari rirenze ry'amafaranga rishobora gutuma utanga umwana w'umuntu, adukuremo umutima mubi wo kutategura pasika tugategura indi mishinga mibi cyane, noneho atuze muri twebwe ahubwo umutima wo kumwakira kugira ngo iyi pasika koko ihinduke izuka kuri twebwe twese, noneho bitume n'inkuru nziza ya Yesu Kristo kwamara kuko amaze kwakira inkuru nziza ntabura no kuntegeza ku bandi. Imana ibaha umugisha.